Buri munsi mwe dusangira byose tudasaranganya, kuko dufite byinshi bihagije hano iwacu. Muzamure ibiganza mu ndamutse hashize iminsi mwokabyaramwe, nanjye ndaza kubyishimira utyo. Maze mu nkunde nongere ndebe n'iburyo bwanjye, nzamura ikiganza kibubashye rwose, mbapepere namwe mwitabiriye ubutumire kandi mwagihagereye igihe mwokaramamwe. Maze rero muri iki gitaramo mwankundira, burya abadashima barashihura, mwankundira mwese banyamuryango w'iwacu mwahuza ibiganza icy'iburyo n'icy'ibumoso bikabyara beat, abavuza impundu bakazivuza ubugira gatatu, tukakira abashyitsi bacu nabishima. Ye, murakoze cyane, mutanze amashyi atarayindyarya. Muryango mugari, njye ku ruhande rwanjye mbahaye ikaze, ariko umuryango wacu tugabwe dutarama. Data yambwiye kuko byagenda kose gusenga nta jamwe bitera. Yarambwiye ati ninjya kwanginzika mu gitaramo, yaba inkera n'ibindi bitaramo, njye mbanza twiragize Imana rugiragirira byose, umutware twegamiye, umwe utegura imitego mitindi abatindi badatunze. Nsubije amaso inyuma ndatekereza nkasanga burya ujya kumitamo kugira ngo umwanya nk'uyu nguyu nze gufata umuzindaro nkwakirira abashyitsi, ntabwo wari wibeshye, ariko nashatse kugira koba kubw'abasore tuva inda imwe. Urambwira uti uzashikame usutinge isuti use neza, maze ufate umuzindaro unkoma mu bitugu uti humura uzabigenza neza. Ariko nditegereza nkareba iriya sibo nkasanga n'imfura nzima bandenzeho. Wambwiye ko tugenderwa nabo tungana, nzabaha ikaze nkabageza ikambere nkabaganiriza. Maze uyu munsi abaje bo ntabwo basanzwe, ni abasaza banyoye inka zibarinda gususumira, harimo abakecuru banyoye inka zibarinda iminkanyari, harimo abasore banyoye inka zibarinda amagambo nk'ayabaye musi, abari bo barimo banyoye inka zibarinda kugumirwa. Uyu ni umuryango muzima, nagira ngo uze kwigira ejuru ufate umuzindaro. Uriya waje urangaje imbere, umusaza usobanutse, umuteze intambwe mugere hano kuri ruhabwa mboni, umugwe mu byano, inkoko zisobekerane, umubaze amambuko yatambutse n'amaziri y'umuryango, maze umutwakirire. Data, nutanga ikaze turakaraba, kazungu n'abakazana tubanyuremo tutabanyuzamo ijisho dupfundura ngo pfuno pfuno. Karibu data, baguha amashyi, twaguhisemo neza, uze kwiyakira kandi bigende neza. Burya umuhanga yarambwiye ati ntabwo ngo harya kandi ngo hafungura abashonji, ariko imfura nzima kandi abantu nkamwe musobanutse mwebwe barabazimanira. Abantu bakunda agashera, twaritonze turuhinga amasaka, turasarura, turayashesha, turashigisha, agashera turagafite. Abaza gushaka agatobe katatubwe n'abato nako turi nako, urutoki rugakomokaho n'urutoki rukenga ntabwo twaruhinduye, biracyari bya bindi by'ubushize. Abaza gushaka amata atera umutima gutera utuje asa n'ay'Imutara Nyagatare turi nayo. Abaza kwifuza amazi barabaho meza bakoma ikiziba nire akandi n'ayandi. Abaza kwifuza ubuki, data afite abahungu b'abahanga baragitse imitiba barahakura, ubuki bw'umwe burahari. Abaza gushaka agafanta gafubika igifu, ntabwo bababwira ngo fata kuko ari fanta, ahubwo hakaba muri discipline. Munshimire mu amashyi maze dukomeze imisango, mwokagira inkamwe murakagira abaja n'abagaragu. Data rero ngira ngo mu isaha isa nk'iyi, iriya sibo nababwiye ko baje ari abasirimu. Nagira ngo mu mwanya uri imbere ntabwo nahangara kubibwira ntarumva ikigenza uriya musaza. Ubundi yajyaga aza ari umwe cyangwa babiri batatu, ariko uyu munsi yaje yikwije. Unkundire tumuhe ikaze ajye mbere, nakubita mu cyico nkamenya ikimugenza ndaza kubishima. Niba ntacyo bitwaye arasobanura wa muzindaro, maze yimburuke mu byimbo, tumutege amatwi bitinde, ingingo tuze kwicomeka mu zindi. Bamuha amashyi, bahisemo neza, nta gitero cyaduteye. Data rero ngira ngo ntekereza ko iki gitaramo cyacu kirimo abataramyi tugabwe dutaramana mu bitaramo bitandukanye, abo dutaramana mu gitaramo cy'umuryango, abo duhurira mu gitaramo cy'imisozi yayirana n'indi, abo duhurira mu gitaramo cy'umuganura, abo duhurira mu gitaramo cya Singizangoma cyo twataramaga kuva kera cya Njyarugamba na Mvarugamba. Abo bose nibo tukiri kumwe muri iki gitaramo. Ariko data, uriya musaza nagumye mwitegereza, nubwo nasoma ku mitima y'abantu nsanga hari icyo ashaka kutubwira. Data naramuka asabye gucumbikirwa turacumba bwe, tumucumbikire, tumusasire arare. Nashaka gutarama turakomeza dutaramane nawe, nasaba amazima turamuzimanira. Nagira ngo tumuhe ikaze ajye mbere, n'ubundi ijambo arihorana hano iwacu kwa data, maze twumve ibimuhaga ku mutima. Uko nkundiye ducutse iki gitaramo ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatandatu igihe nk'iki. Nzishimira gutaramana namwe. Mwa babyeyi mwe, muzi gutarama. Bongere abashimire maze tuzahure. Yaragize ati: "Tugiye kujya kubitegura mu gitaramo cy'ubutaha, ndabararika ngo tuzahurireyo rwose, nabo bazatwakire nk'uko twabakiriye." Mbifurije kugira umwaka utari umwakaka, kandi muzabe kure y'ibiza n'ibizazane, muzahirwe muronke, kandi muzagire ibyiza gusa gusa. Kandi njye ni umusore udajya usagwa n'imisindo, kandi ubundi njye ni Inkotanyi cyane, ndi ya Rwizira kubanza, ndi mbanza ku rugamba, ndi mutagenza umugongo, sindingundira buriri, nibatura kare cyane hakiboranira ikizi iwacu, maze aho azadusanga nkabagira inshyushyu itagira inyuro. Ubundi ya Rwizira kubanza, nitwa Umusangiza Bisambo Samu. Hanyuma benshi nari nabona ataramiye nabi, muhuze ibiganza none mubanye benshi. Ngaho abona ataramiye neza, muhuze ibiganza munshimire mwo karamamwe. Ayo mashyi namwe Imana izabimukire, kandi muri iyi uko byagenda kose mufite ibirori nimwambura mwigire.